Muzasonjera rero mumeze mute? Murabona ko ndi hano mu mujyi. Uyu munsi rero ngiye kubabwira icyo aba bakire mubona, ano ma etaje n'ibiki, izi modoka nziza, icyo abakire bakoresha kugira ngo babigereho. Ikintu cya mbere bakoresha ni ugutangira ibikorwa byabo buhoro buhoro, ni gake gake. Ntabwo ari ukuvuga ngo uyu munsi ndabyuka ngejo ndetse ngira ino etaje ireshya gutya. Oya, dore icyo rero bagiye bakoresha: batangiye gato gato. Benshi batangira ku gishoro gito, ariko bagakora cyane kandi bagahozaho. Icya kabiri, bashoye mu bintu bifite inyungu y'igihe kirekire, nko kugura ubutaka, kugura amazu, ubucuruzi nabwo buriya nta kibazo. Ntabwo bashoye mu bintu nyine bitakaza agaciro uko imyaka ikira. Bashoye mu bintu byiyongera agaciro uko imyaka igenda iza, apana ibintu bitakaza agaciro uko imyaka igenda ishira. Mu by'ukuri n'ubucuruzi burunguka, bukunguka, nta kibazo. Icya gatatu, bigishije ubwenge bw'amafaranga, bamenya gutandukanya icyinjiza amafaranga n'icyatakaza amafaranga. Mu by'ukuri nawe bihereho, menya ngo iki cyanyinjiriza amafaranga, iki cyayatakaza. Nuhembwa umenye amafaranga ugomba, icyo ugomba kuyakoresha. Mu by'ukuri bamenya gutandukanya icyinjiza amafaranga n'ikiyatakaza. Ikindi bakoze, bakoranye n'abandi bantu bafite vision. Mu by'ukuri niba ubona umuntu akurusha, wimugirira ishyari, ahubwo mwegera guhe ku bumenyi. Urumva bafatanyije n'abandi bazi ibyo bashaka, bagira abajyanama, bagiye bagira partnership. Urabona nk'igihe uza ugasanga iyi nyubako hano ifatanyijwe n'abakire nka batanu bashyize hamwe barayubaka, bose bakinjirizwa, bakagabana. Ntabwo bagiye ngo bigire ngo kamwe nyiramwigendaho. Ikindi, bamenye kwihangana no kuguma ku ntego zabo. Mu by'ukuri nawe niwihangana ukaguma ku ntego yawe, kuba umukire biroroshye rwose. Ntibahindagurika, mbese ntibahuzagurika. Muri make bahamye iyo bajya, bamenya icyerekezo kandi bakigumaho. Nawe rero waba umukire. Hano tugiye muri siporo. Reka turekere aho ngaho, ariko n'ibindi ni ibintu byinshi abakire bakora kugira ngo bakire. Nawe wakira, nanjye nakira. Dore izi etaje mba nazizemo kugira ngo nanazibereke, mujye munazibona. Ciao ciao.